nibute kurutunshu ye mwabacu binyibutse matimba na nyakayaga yabega kagitumba na muvumba hari ngenzi ibasigaho abo wisi before bagane abo wizi obagira bavugize barubanza kandi mu gihugu kimumye upfuje suri mwegira umwami Baruvuka shenge twajyana mu mujishi tugahana baje twareba ku mazuru taraziraga twari twuje umuntu badukangurira kubohoka ngo turaboshye baturema mibice ngo ni demokarasi twanganisha urunuka turamarana barokotse zirabamara nabo baje bazananye niborohewe kuko ntabwo yarije gutabara yashika inzigo benerwo turarahira twese twarambigumisha radio televiziyo musare umusare umwe n'ubwiyunge Banyarwanda kazi banyarwanda tuzacu tuzaragiye te byo musaje tuzabwakiye TV turabasuhuje muri kumwe na Chantal Mutega muri kumwe n'abatumirwa bagiye kubasuza na none nabo mu bakanya kuri uyu munsi rero ya kuri uyu munsi nk'uko mugenzi wacu yarimo kubivuga kuri uyu munsi turagaruka ku kibazo kijyanye no kwezi kwa kukwakira turimo aho hashize imyaka 33 abanyarwanda bibuka buri mwaka igitero cya FPR cyatangiye ku itariki ya mbere ukwakira 1990 giturutse muri Uganda. Iyo umuntu ashubije amaso inyuma usanga icyo gitero abanyarwanda bataracyumvise ntabwo bacyumvise kuko ntibakibwiye ngo gisesengurwe cyatuguye hejuru ariko kikaba ariko ubungubu kitugejeje kuko ibyo cyakoze ibisigisigi byacyo byose bidateze no kurangira kuko gahunda icyo gitero cyari gifite ntabwo ntiyigeze imenyekana ari baketse ko ngo ari impunzi zitahutse ibi byakumvikana nta bantu bafite uburenganzira bwo guheza abandi hanze y'igihugu ariko aho byaturutse aho byateguriwe niho hagaragaje ko atari ikibazo gusa cy'impunzi ntabwo cyari ikibazo cy'impunzi kibikwemeza ni uko stade yo gufata igihugu cy'u Rwanda yarageze ariko ubungubu hari intambara yo gufata ibindi bihugu tubona ku buryo bugaragara aho u Rwanda cyane cyane Kagame no kubeshyira u Rwanda aho Kagame afite umugambi ahari agomba gusohoza wo gufata Burundi wo gufata Congo kugerageza Tanzania bikaba byaramunaniye Uganda nabwo ahora yifuza gusubira inyuma akayifata noneho ntasekereza ko ashaka kwigira umwami w'abami w'igice Afurika y'Iburasirazuba aho rero niho hari ibibazo byaje rwose bikomeye abanyarwanda iyo tugeze muri uku kwezi kwa cumi aho kutwibutsa igitero cy'inkotanyi byagombye kutwibutsa icyo gitero cyazanye iki ese koko abanyarwanda ubutegetsi bwariho buriho bwaracyumvise ndatekereza ko mugenzi wanjye bagenzi banjye turi kumwe duhereye kuri PSRST bakunda icyicaro ngira ngo abasuhuze
hanyuma tukaza kuba kongera kwakira Madame Chantal Mutega mu kanya gakurikiraho tuza kugerageza gusobanura impamvu y'uku kwibukana cyane cyane intimba uku kwezi kwa cumi imyaka 33 irashize. Reka pyese bakunda icyicaro ngo umwanya ubanze usuhuze abadukurikiye kugira ngo utaza yenda kugera mu kiganiro hagati abantu mutabashoboje. Ijambo ni iryawe, ndabagaze. Urakoze Bwana Emmanuel Senga gukora introduction nziza. ndasuhuza mugenzi wacu Chantal Mutega ugize ikibazo technique. Ndasuhuza abantu badukurikiye kuri iyi chaîne. Mbifuza yuko iki kiganiro cyacu kibungura ibintu mu byo bari basanzwe bazi, dore ko ibyo tuvuga ni ibintu bifitiye gihamya, ni ibintu byabaye. Turasubira inyuma mu mateka tugakora analyse y'ibyatubayeho, kandi tukabikora mu buryo umuntu yavuga ko ari transparente. Mbese niringiye yuko muri deba tugira hari ibyo baraza kumvikanaho natwe, noneho ahantu hari umwijima tukashyira umucyo. Murakoze, tugire ikiganiro cyiza. Urakoze Bwana Pierre Esteban kuri icyicaro. Tugize Imana Madame Chantal agarutse. Yenda reka mbere y'uko muhereza ijambo rye mbanze nanjye nsuhuze abadukurikiye, kuko natanze introduction ku kiganiro ntabashoje, kuko ijambo ryari ricikiye hagati kandi twagomba gukomeza. Nagira ngo rero mfatiye umwanya nsuhuze mbere na mbere bagenzi banjye turi kumwe, kuko turi ku rugamba rumwe, kandi kugeza ubu ngubu hari ibiganiro tumaze gukora bifite aho bitwerekera ko bifite akamaro dukurikije ibitekerezo bitugarukira. Nkaba rero ari ku giti cyanjye ari intambwe yo kwishimira, kuko ntabwo tugusorera mu rucaca, tumeze nka Larousse wajyaga avuga ngo yajyaga ajugunya hose abiba ahashoboka n'ahadashoboka. Twebwe tuzi neza ko aho tubiba hashoboka, yenda mu bihe bitandukanye abantu bakagira ibyo bavanamo basigarana. Narongira ngo rwose mbashimire kuba tuba duhura ku ntego nk'izi ngizi. Hanyuma bakabiri nshimira nabo turi kumwe muri chat uyu mwanya, ariko n'abazaza mu gihe kizaza, kuko imyanya ntibonekera rimwe. Tugomba kumva ko environnement tubamo ziraruhije. Iba twari turi mu gihugu tuba tuti twicaye mu gihugu twateguye ikiganiro twese twahuriye i Kigali, twagomba kuba turi nk'i Kigali dukora mu kazi gakomeye, ariko tukaza guhurira nk'ahantu tukayobora ikiganiro nk'iki ngiki. Ariko ntibishoboka. Reba uko twicaye, reba bakunda icyicaro mu Bufaransa, Madame Chantal mu Budage, ngendi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho hantu usibye abagabo batugira neza bakadukorera iyi gahuza yitwa Zumu, twari kuzabonera hehe? Ni ikintu cy'igitangaza tugomba kwishimira, kigafasha na bagenzi bacu badukurikira kumva ko uburyo twabonye twagombye kububyaza umusaruro, kuko nta wamenya uko iminsi yahinduka. Dukore nk'abirukanwa n'ikintu, dukore dukoresha igihe gitoya tuvanamo byinshi. Natekereza ko ni muri ubwo buryo tugomba gukora, kuko igihugu cyacu dufite imbere yacu kirimo guhura n'impinduka. Mubishaka mutabishaka, hari abo babeshya imbere ngo baracyari muri ya gahunda ya Kagame, baribeshya. Gahunda ya Kagame ntikiri hariya, igihe kirimo kurangira cyarangiye. Nitugira Imana yenda turaza kubyumva
mu byo perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ngira ngo aho turaza kuhagera ariko rero tutari twahagera nagira ngo mbifuze mwese mwese tugire ikiganiro cyiza Marcos Madame Chantal Jambo Nijyane ndagushimiye ndabashimiye rwose kubona twongeye guhurira hano nk'uko bivuze wazanye iki gikoresho cyo kugira ngo duhure yagize neza cyane yari naho ubundi twari badupfanye agahinda ariko turicara tugapanga tukagirana inama tukungurana ibitekerezo tugahana morali kugira ngo dukusanye imbaraga zacu zo kugira ngo tugumye tube abanyarwanda buzi ubumuntu urabutse iyo gahunda ya Kagame yarangiye koko ese ubundi itarangira itera u Rwanda itariki ya mbere igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda ryunguye iki inkotanyi cyangwa se iryo tera ryunguye iki abanyarwanda kuko uyu munsi wizihiza iyo sabukuru y'umuganda twizihiza nako turaganya sinzi ko nabivuga ariko byiza ni uko tubona ko nyine kuri iryo gahunda ye yarangiye ikinyuma yaje azanye mu banyarwanda abeshya ngo je zanye iterambere azanye demokarasi naho burukanye ingoyi zivuga nk'uko umuririmbyi wacu yabitubwiraga nimumbwire rero bwana profesori bakunda icyicaro byunguye iki gutera u Rwanda byunguye iki abanyarwanda byunguye iki Kagame n'inkotanyi ze urakoze chantage uko mbibona ngiyewe ku bwanjye nsanga abanyarwanda muri rusange twarahahombeye uko mbibona nanone inkotanyi zimaze ipfunwe zishyira mu bikorwa gahunda zabo ariko ni gahunda zitari gahunda zubaka ni gahunda zo gusenya hari umuntu w'umufaransa wigeze avuga ngo qui sème le vent récolte la tempête ntabwo rero baje bafite gahunda cyangwa se imigambi yo guteza u Rwanda imbere ahubwo bari bafite umugambi wo kurusenya ahasigaye bo bakikuramo inyungu zabo ariko nkavuga ko inyungu zivuye mu maraso ntacyo zimaze nigeze mvuga ko iyo ufite ikintu ushaka kwerekana urusha undi cyane cyane ibijyana na politiki wagombye kuza ukazana akarusho kuwo usimbuye mu gihe nta karusho uzanye ahubwo ukaza usenya wica icyo gihe ntabwo uba wubaka hari umunyeshuri nigeze gukosora nasomera agateze ndi muri universite hariya muri Ghana iyo teze yagiraga iti constructing to destroy constructing to destroy aho rero urumva ko uramutse wubatse amemtemps ugasenya cyangwa se ugasanga ikiraro cyuzuye ukagisenya ntacyo ukora ngirewo muri make ngasanga inkotanyi nta kintu zungutse mu umuntu wese yahera aho avuga ati ndabashimye cyangwa se cyateje intambwe abanyarwanda muri rusange ahubwo cyahombeje abanyarwanda n'abaturanyi iyo nkasanga rero gutera kw'inkotanyi hari iwacu nta nyungu n'imwe wavuga uti abaturage ubundi umunyapolitiki abereyeho abaturage nta nyungu n'imwe umuturage yabonyemo ahubwo yabonyemo desolation kandi nabo usibye kuba barinda amafaranga
hirya no hino no mu gihugu sinzi niba wagira ucyo ukavuga ngo ndasahuye uziko mu byukuri gusahura atari umuco noneho ugire hariya uvuge ngo izi nyungu uryame usinzire mu bintu ubona utarihiye akuye iyo ngasanga rero nubwo wagira ibya mirenge ariko ibya mirenge ari ibyo wasahuye sinzi niba ushobora kuryama ugasinzira ukarota ugacya wumva ko ufite fierté yo kuba icyuri cyo mu gihe uri ruvumwa mu buyobora ruvumwa mu bo uturanye nabo noneho ukabaye na ruvumwa ku buryo international rero ngasanga yaba abanyarwanda muri rusange yaba inkotanyi zateye igihugu ntabwo zigeze zirekorda umusaruro mwiza uretse umusaruro wo gushyira abantu mu kaga kandi ibivuye mu maraso byose njye mbona ko nta cyiza kirimo ari umuvumo gusa murakoze umuvumo constructing to destroy kandi na Emmanuel Sanga nawe ni kubona ubona batera muri 90 ibyo profesori bakunda kubwira ati constructing to destroy ubona ari byo ukongera ugakomeza utubwira niba koko icyo byumviye u Rwanda biriya tera ryabo batubeshya ngo batuzaniye demokarasi batuzaniye ubwiyunge n'ubumwe urabibona ute ikivuga bwana Emmanuel Sanga urakoze madamu tega kumbaza ibyo bibazo mbere y'uko wenda magera twagombye kwibaza kiriya gitero cyo muri 90 niba cyaratunguranye iyo mvuga nibaza iki kibazo ngera no kuba twarateguye uburyo leta iba yarateguye uburyo yakirwanya ngewe ku giti cyanjye kiriya gitero ntabwo cyatunguranye leta y'u Rwanda yabonaga buri munsi ko hari Museveni ufite inyuma ye ikirongo cy'abanyarwanda b'impunzi aribo basirikari be bamurwanirira noneho iyo leta y'u Rwanda cyangwa se perezida Habyarimana akarenga afasha Museveni umuntu atazi ushobora gufasha umuntu uvuga uti yenda ndagira ngo haruguru y'igihugu cyanjye aho umuntu nize ariko se wakwizera ute umuntu mutigeze mvubonana umuntu mutigeze mvugana ibi bintu ni ikosa abanyarwanda twabonagayo twabonaga Museveni igihe bigeze kumwerekana ari muri mirikorine noneho yaje kota akazuba hanze kuri balkon ari muri hoteli nyine igihugu cyamufatiye cyangwa Habyarimana yamufatiye noneho wamufotoye ari yirukankira mu nzu kubera ko byari kuba ari ikindi kibazo iyo ambasaderi wa Uganda wari mu Rwanda abibona none akavuga ati urwanya igihugu cyanjye ahubwo cya gihugu umwanya fixemo nicyo kimucumbikiye sintekereza ko atabimenye ariko noneho aho byabereye akamaramaza ni uko Habyarimana yahinduye uburyo bwo kuzajya amuhisha amujyana mu nzu y'imasaka ibingibi mvuga ni ibintu mfitiye gihamya kuko wari ushinzwe kumugezaho ibikoresho byose byaba amaraporo byaba amafaranga byaba impapuro uburyo bwo kumuvana aho hantu bamujyana ku kibuga cy'indege akoresha indege yindi kugira ngo agwe nko muri Tanzania n'ahandi ni umuntu wabinyibwiriye gutya imbonankubone ni ukuvuga ko igihe kimwe Museveni Habyarimana yamukoreye ibintu byose yifuzaga kugeza n'ubwo ibice agenda agafata ikawa sasa urwagamo u Rwanda nirwo rwagiye ruzigurisha
bakamuha amafaranga kugeza ubwo abasirikare be bajyaga babona amasabune yaguzwe n'u Rwanda kugeza ubwo bageze n'aho bafata imiti y'inka bakayohereza muri zone y'abahimariya kugira ngo inka zivurwe uwo muntu wamufasha gutyo utamuzi ushaka kugera kuki kandi kibabariye muri ibyo ngibyo nuko uwari perezida icyo gihe atigeraga hari umuntu abibwira byakorwaga kuhishwa nawe yajyaga ajya kumureba i Masaka ku buryo bwa rwihishwa akagenda bakaganira noneho agataha ntihagire umuntu umenya ibyo bakoze uwo muntu wamugiriye confiance igera aho ngaho gute uvuga ngo urateganya ko nagera ku butegetsi atazaguteza abanyarwanda ni ukubyibeshyaho kuko uwo muntu nawe ntumuzi kumwimariramo wese wese harimo igihe icyo nakwita ubuswa bwo gutekereza ibyo bintu ntabwo mu ijambo ubwo kumufasha ni uko yatumvikanaga n'umuperezida wa Uganda wari uriho hari icyo yari yaramutwaye hari ibitsije bari bafitanye ariko waba ubizi ngo tubwirutse wenda yafasha kugira ngo yimure kuri ya perezida Milton Obote yari umuntu w'inshuti ya Nyerere Nyerere ubusanzwe yangaga Habyarimana kuko yamufata nk'umuntu wishe Kayibanda Kayibanda yari inshuti ya Nyerere noneho Nyerere akanga uwishe Kayibanda noneho we na perezida Obote bakumvikana kubera ko Nyerere yari afite endroit de contrôle kuri Milton Obote bakabikundirana noneho rero umwanzi wa Milton Obote yahitaga aba n'umwanzi wa Nyerere uwo mwanya ikibazo rero kuri Nyerere kuri Milton Obote cyari ikihe yari amaze Museveni amaze kugaragaza ko agiye mu nsiko agiye mu kurwanya ubutegetsi yahise abona ko abanyarwanda bose bazamukurikira byo nta kubyibaza kandi ko byabaye uwo mwanya ahita yanga abanyarwanda akajya mu 1982 abasuka icyarimwe mu Rwanda arabirukana urumva rero byari biteye ikibazo ku butegetsi bwa Habyarimana bwari bugiye kwakira abantu nk'abo ngabo butiteguye kubakira burwana rero kugira ngo basubireyo niko byaje kugenda bikojeje mu Rwanda babashyira mu Mutara hariya noneho n'inka zabo umunsi muragera babasubizayo ndetse bya uriya kabarebe yari muri abo baje mu Mutara baje kwirukana bagasubirayo urumva umujinya yajyanye ibyo rero Habyarimana yari abizi yari azi ko ari igitotsi kandi ko igihe cyose Obote azaba ari ku butegetsi nta na rimwe azamererwa neza niyo mpamvu yishimiraga ugiye kumuvanaho ariko igihe cyo ngarukaho nuko buri gihe yamwishimiye atamuzi atazi uwo muntu uwo ari we atazi ibyo azakora nyuma aribyo yagombaga guhera kubera ko igihe kimwe Mobutu yaje kugira amakenga Mobutu yari umujyanama wa Habyarimana barumvikana buriya Mobutu yafataga Habyarimana nka murumuna we yumvaga ari umunyekongo kuvuga ko ari umunyarwanda n'umwe yamufataga nk'umuvandimwe pe ijana ku ijana bakaganira byose Mobutu yaranabimubwiye amubwira ko agomba kwitora uwo muntu ashaka kwimariramo nta munsi n'ikimenyimenyi ni uko ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 1994 iriya ndege ibagaruye iriya nama bakoreye Dar es Salaam iriya nama Mobutu yagomba kuyijyamo ariko abwira ahubwo Habyarimana ati inama ntuyijyemo ariko rero umunsi ntarengwa ubaho ntabwo yabyumvise habaye ibyabaye c'est dommage ariko yari yamugiriye iyo nama rwose amutera ibiti amubwira ati iyi nama irimo imitego iyi mitego ugomba kubyumva noneho kubera ko cyagiye bamaranye amufasha we nigeze Habyarimana nigeze asoma ko ari uwundi muntu baganira uwo yafashe atari wa wundi ugarutse mu bitero ntabwo yabigeze amenya kuko atigeze afata igihe cyo kumumenya
nibyo ngiyo rero numva madame Mutega byatumye bigira ingaruka ku banyarwanda mu by'ukuri abanyarwanda batugizemo uruhare ni nacyo cyatumye ingaruka zatugejeje kuri kubera ko bamaze kubohera ubutegetsi bw'u Rwanda amaboko inyuma babuje kugira kubona intwaro none se urashaka ko abaturage banyurwaga n'abasirikari habiki abasirikare bamaze kubabuza intwaro bamaze kubloka izari zaguzwe igihugu cyari cyafashwe icyo basigaye bategereza ni umunsi bizaba igihe ntibyatinze rero ku itariki ya karindwi bambe ku itariki ya kane guza kwa karindwi 1994 baba baragifashe reka nongereho gato abafaransa baravuga ngo qui veut la paix prépare la guerre hari umuntu wigeze avuga ati nari muri delegation ndi kumwe n'abanyarwanda na Habyarimana ari we responsable wabo bahurana Obote ibintuza ikabare noneho Obote arambwira ati uriya muntu uriho ufasha nagira ku butegetsi ni wowe uzabutahika urumva aho hantu rero niho ubuguti information nk'izo ukabura zibonye ntukoreye attention gukora analyse witegure ubuguti ndabigenza gute kugira ngo ndinde ubusugire bw'igihugu cyanjye ukarya mu gasinzira naho ngaho ibibazo byadutunguriye twebwe abaturage batari babizi batari bazi iyo muri sphere politiki ariko ngiyewe evidentemo yari nashobora kuvugira hano nashaka kuvugira hano kuko ndumva hari umunyamahanga twahuriye hanze mu gihugu cy'amahanga aranyongorera ambwira ati mwitonde ari mu kwa cyenda ati mwitonde kuri bunani na kuri none na bunani 1989 nagize ngo ni uguseka n'ukuntu kwiganirira gusa kandi bwa rwa mbere tuhuye aroteri aranyidentifiye ati umunyarwanda n'indi munyarwanda ati nze dusangire tukiri muri bingaro imwe nta kibazo umuzayiru wawe ukoraga ngaho antekereza ibintu byinshi cyane nuko njye gufata indege ndataha ariko dukubiswe bibaye kuriya ariko nagira ngo mbabwire ko ntabicecetse nabibwiwe nagomba kubibwira baratubwiye ngo twatewe udutunguye kandi ubu nabibwiye yarambwiye ati turabizi none se niba uzi ko umwanzi agiye gutera ukoze iki kugira ngo umwitegure koko kumwitegura ntabwo byari bigoye kuko twari dufite amakomine 141 iyo buri komine yisuganya igashaka abajene 500 entre 500 n'igihumbi bakoherezayo abaserija kubantrena abajene byose yenda kubera ko byasabaga bije bakabantrena ariko bamwe mutaba bagataha iwabo bakajya baza nk'abanyeshuri bagiye ku ishuri bakabatoza igihe cyari kugera kigasanga dufite ingabo nono icyo gihe izari zihari zikajya guhangana noneho za zindi zari ziri muri komine ziriho zitozwa noneho zikaba cette fois-ci zigahamagarwa zikajya ku iperu zigakora imyitozo noneho y'imbitsi urumva ariko urabona ukuntu nyamara imyaka itatu n'igice twihagarayeho abanyarwanda bihagarayeho iyo tugira ingabo nyinshi n'abanyapolitiki
bareba kure twari guhangana kindi hari umurundi wigeze avuga ngo umupresident ngira ngo ni micombero yaravuze ngo uzompusha sinzomurusha niba uzi ko umuntu agiye gutera ukoze iki kugira ngo umutange nawe niba ubona ko bafite gahunda yo kukwica yo kukurangiza ukoze iyihe gahunda nawe ngo umutange nta kibazo cyari kiri haro nyuma nyine badushoye mu mashyaka menshi mu ntambara ibyo se byari ngombwa no twebwe wagira ngo twarizize ariko nanone byaterwa na ratete ratete niyo yagomba kuvuga iti ibi ntibishoboka bino birashoboka voilà ubwo rero intambara abayiteguye ni nabo bajyaga bagira inama abategetsi bacu kandi rero bayiteguye urumva ntabwo twakwishinda rero urakoze reka utanze urugero rw'umunyamahanga iyo ndashaka kuguha urugero rwanjye n'undi muturanyi wanjye twagarukanye ibisubizo bimwe tuvuye muri Uganda Uganda nagiyeho bwa mbere muri 79 nyigera ku université mu bihugu bya mbere hari ku bwa mini noneho nsubira bwa kabiri ku bwa Museveni muri 1986 ni ukuvuga mu kiruhuko cy'impera z'umwaka nagiye mu kwezi kwa munani yari amaze amezi nk'atandatu avuye mu butegetsi impression nagize ku bwa Amini ibyo ntabwo nabyitaho kuko Amini yahoraga afite ibibazo n'u Rwanda nawe kandi yayoboye nk'uko Kagame yayoboye ntabwo bitangaje kuko ibyo bibazo yagiraga ni nk'ibyo Kagame agira n'abandi niriya personne qui avait dictateur schizophrène bagira ibibazo n'abo baturanye ariko igihe ibyantangaje n'ibyo nabonye muri Uganda nahamaze ukwezi kose ndeba ni kuko bari bakimara gufata ubutegetsi bwari butari bwahama ubona abasirikare benshi ari Abanyarwanda ndibuka ko kuri bariyeri ya mbere twahuye nayo imbarara nta byangombwa twari dufite bindi nari mfite sinzi nari mfite ariko umuturage we twari twicaranye yari afite agapapuro kanditse ntazahamiye akandikishije wabonaga ko atari icyangombwa rwose ari ibintu byo akikoze nk'icyangombwa wahita ukimutera mu maso ariko iyo izo bariyeri zari zizi ko abantu baje n'icyo gihe bose bagiye ku rugamba urugamba rw'abanyarwanda kuko biriya bintu bya FPR byatangiye bavuga ngo ni muri 87 biki no byatangiye kera icyo gihe rero ikintu nabonaga abasirikare barakwishimiraga nk'umunyarwanda iyo bamenya ko umunyarwanda babaga bazi ko waje muri formation nta kindi kintu batekerezaga ubishya wowe utabizi iyo mwavuganaga pari hazard kuko bakunda kuganiriza babona umunyarwanda bakaba arishimye bakakuganiriza bakakubwira rimwe na rimwe n'ibyo bategura cyangwa se bavuga ati mu minsi mike tuzaza kuza kwabo nabo kwari ukuza kudusura ibyo natashye nsa nkaho mbizi ariko kubera ko ntawe nashobora kubibwira ngo anyumve nanjye byamezeho nabuze ukuntu mbigere ko barutunagiye nandika tujya kumera gutyo ariko umuturage duturanye w'umuturage rwose w'umushakashatsi nakunze yagiyeyo ni umwisilamu abisilamu abwira umwambaro utuma bahitanu bose aragenda ari muri basipaka y'i Kampala abanyarwanda igurupe y'abanyarwanda basaza imunyuraho iganira umwe abantu baba bagenda bashaka imodoka ariko bari bayibonye usibye ko bategereje igihe iza kugendera noneho nawe abagenda iruhande nk'umwisilamu wigendera ataza ahagana ariko agira ngo yumve ibyo bavuga arabakurikira bazenguruka ibyo bavuga byose noneho agarutse turaturanye arambwira ati hari ibintu birimo gutegurwa ati ngiye bamaze kumva abasaza bava ngo abana babo ngo barimo kwitegura ngo urugamba ati biriya bintu barabizi
ati kuko ati babivuga rwose bavuga ngo ngo ni igihe gito tugataha urumva rero bazataha uko bakoze intambara niya ni intambara ndabi ni ateze nabibwira ni nta wabibwira ni kubera ko uwo wagombye kubibwira yagombye kuba abizi kurusha kukuza kuko afite abashinga ku kazi ko kuneka ukeka se kubiha ibintu batabizi ibyo tubona wagiye ukumva barabibonye bafite n'impapuro bafite n'iki ni ahubwo dutegereze icyo bazabikoraho ati kuko nta muntu abibonaga afite wasiwasi agira ngo arebe umuntu abibwira mwereka ko ntawe yabibwira ko nta n'icyo byamara ko nta nubwo bitibyarenga umutara ariko urumva yayoboye umuturage n'ubu ngubu ni umuturage wawo ugenda imbere y'abandi kuko ubwo bano ba repubulika ya mbere bamaze kubavana ku butegetsi hari umutegetsi twari duturanye yamaze iminsi abona agendesha ibirenge ubundi yaragendaga mu modoka ngahe noneho aravuga ati uriya mugabo ati abishatse akanyemera agiye namucikije ati ko bagiye kumufata ndamaneze wamucikije ati namucikisha mujyana muri Uganda nkamukenyeza imyenda yanduye nkamwambika ingofero tukagenda twajya ku mupaka tukambuka nk'abaturage baba hakuno ati twa tugeze muri Uganda wagashira amageze yo kugira hajya ati nzabimubwira uzabimubwira ariko se ati ko mbona atabyakira kubera ko abantu baba bitwara ku bandi ariko umugabo yari kunsuba icyo gitekereza uwo muturage burya bagatekereza yabaga na avansi y'abandi baturage nimamo bidashite kabiri baraje wa mugabo aramutwara araza arambwa ati ntiwabibonye ntinabibonye nahise nibuka ibyo wambwiye bari babizi byari bizwi ariko se kuki ntacyakozwe kuki bari bafitemo inyungu se bari bafitemo inyungu bari bazi ko nyine gutera hari cyo bizungura abanyarwanda bakute hari abantu bafite filozofi ko il faut crever l'abcès il faut kumena ikibyimba kugira ngo bishobore gukira ariko ni ukwibeshya kuko iyo uri muri position yo gutegereza ntabwo uzi igihe inkuba izakubitira urumva icyo gihe rero bisaba nize mbabwira sinibuka neza ariko nize mbabwira ko burya muri shwa y'abalida harimo amoko nk'abiri cyangwa atatu harimo umuntu bita ko ari introverti ni ukuvuga umuntu uhisha mu nda hakaba umuntu bita ko ari extraverti ni umuntu wiyekarata akavuga ibyo umutimanama w'umubwiye akaba afite nibura umuntu abikonfiya bakabiganira hakaba n'undi muntu ushobora kuba le deux akaba yavuga ati mukaba avuki amemta agira amabanga ariko aranavuga bara donko abantu mu butegetsi baba bafite umuntu ufite izo kriteri ebyiri zo kuvuga ati hari ibyo ngomba kuvuga hari n'ibyo ntagomba kuvuga baba bafite amahirwe kuko mbera kuri umuhungu Yezu yari afite imyaka 30 ariko mbere y'uko bamukoreye bamukoze bamubamba yahamagaye inshuti ze bicara turujini table baraganira arababwira ati nyamara no muri mwebwe harimo uza kungambanira ariko icyo gihe nibura yakreye ikintu cya communication mu bantu yari afite icyizere noneho rero uyu ugiye muri kote we tujye ko ari umwana w'imana afite inspiration ariko wajya muri kote y'abantu ordinaire basanzwe ugasanga nta no kuvuga bati kariya kantu wakagenderaho agakopera noneho agakuba yavuga ati mbonye information sigomba kuyibika muri njyewe ni byiza yuko nareba inkoramutima zanjye noneho tukaganira kuri izi information tukareba icyo twazibyaza
Donc, en gros, ni ça va concertation. Nous, ufite le sens et la concertation. Akaba fite le sens et la transparence. Akaba fite le sens et la solidarité aussi. Hein? Donc, je dirais, bamufasha solidarité n'ubufatanye umutwe umwe wifasha gusara iyo ari imitwe myinshi donc ishobora no gutuma umutwe ubayere ubujije ikibazo buri muntu agakontribu akazanamo igisubizo hari ugira gutyo ugatoramo ikintu ukabonye icyanzu wanyuramo kugira ngo ushobore kuba wakemura ikibazo runaka twebwe rero ndumva mu by'ukuri twari turi fermé turi fermé tuvuga ngo uko bizatugendekera ngo imana ngo irahari izabigemura imana ifasha uwifashije urumva donc twebwe onasubi twabaye nk'abantu twakira ibipunsi ariko ntitwagerageza kubyitaza turemera nyine turakubitwa n'igihe bisa abantu ibisimba by'abacakara ya kandi buriya ntabwo ari iby'ejo gusa buriya na mbere kose niyo filozofi yabo bavuga bati birabibwana kuba bishobora gutegeka gutegeka sinzi uko umuntu yabyita bise ngo ni inka donc ni ibintu bavugaga barimo gukina ibisoro bariho baganira bavuga bati igihe kizagera kandi yumva bavuga bati twari abanetsi ku buryo muri buri serire twari dufitemo abantu batanu ukaba uzi ko urimo gusangira n'umuntu udafitanye ikibazo ariko we arimo kukujyanira inzara na mugenzi we naho ngaho badushoboreye babishoboye rwose bari bagiye bakora niyo teme tuzayigarukeho twerekana ko n'ibyo bibiri byose ako gasuzuguro n'icyo atari akaje ejo bundi ari aka kera tuzagaruka kubyara twerekana ya manifeste de batutsi tubwire tuyivugeho tubwire na manifeste de batutsi twerekane neza ko inkomoko nako byari bisanzwe ntabwo ari iby'ejo bundi bavuze batukanye bagize bati ni ibiriho filozofi yabo yaba ku gatsiko n'abantu babibone tuzayikora ikiganiro rwose cyihariye ubu reka tube tugumye kuri iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi nasaba akajambuka mbere yuko tuva aho hantu kuko ni ahantu hakomeye cyane yego kandi abantu bagomba kwemera nko ko hari uwambajije ejo bundi arambaza ngo kuki tuglobaliza tukavuga ko ibyaha byakozwe na FPR yose ibyakozwe n'abatutsi bose nkeka ko yari azi ko ari umutego ntaza kwivanamo ndavuga mbere na mbere ntabwo tubikora gutyo tuzi ababikoze ariko iyo bakomeje kwihisha mu bandi uwakoze icyaha ntawe umugabo ngo atambuke akemere hari abaciwe imanza ariko hari abakomeje kugundira kugira ngo batazacirwa imanza none se uwo muntu twebwe tuzamusobanura gute niba adashaka gutera intambwe ngo yisobanure nicyo gituma tubafatira hamwe kugira ngo namwe hagati yanyu musunika abo bakoze ibyaha niba ese mwebwe mukora iki kugira ngo mubagire uruhande mubatwikire niba muzi ko hari abantu mufite muzi ko bakoze ibyaha mukaba muvuga ngo ubu noneho ngo bamwe muri mu buhunzi nimubwire abakoze ibyaha mubabwire muti mugende mwirega ibyo byaha dutangire abantu koko babone ko namwe nibura mubabazwe n'ibyaha byakozwe cyangwa se muvuga ababikoze icyo kintu abantu tuzaba dutangiye guhinga ubwumvikane hagati y'abanyarwanda niba tutabikora ntabwo ntimuzige mwitegura ko muzagira intambwe mutera yo kumvikana ndavuga ni rero iyo twebwe tuvuga ngo mvuga ngo turaglobaliza nta kundi twabivuga none se abanyarwanda abapfuye muri 1994 abatutsi bapfuye bavuze ko bishwe n'interahamwe
ibyo ni ibintu bigaragara ababishe nabo ngabo none abapfuye noneho nyuma ya 94 nyuma y'ukwezi kwa karindwi none muri 90 inkotanyi zitera u Rwanda bishwe n'abandi bishwe n'abasirikari ba FPR ni kandi ikindi abantu mugomba kumva nuko FPR itigeze bavuze kwica abaturage ntabwo FPR igeze igira politiki yo kuvuga bati turabuza abasirikare bacu kwica abaturage ahubwo twaje kumenya ko ngo mwari mufite iyo killing machine ivuga ko bagomba kwica igihumeka cyose igihumeka cyose ni umuntu ni inyamaswa ariko twumvaga ko baramaye uburyo bwo kuvuga ko bagomba kwica buri muntu wese ni ukuvuga basanze imbere kuko bari baturutse hanze bakinjira ubasanze imbere wese yagomba gupfa yaba umuti yaba umututsi ni nacyo gituma abantu babanga ni uko ntabwo mwigeze muzana mu gihugu cy'u Rwanda ibyo bintu mwari mwitwikiriye ngo mu gutahuka kw'impunzi ngo ni ukuzana kubura na demokarasi ibyanyu mwabivuze hakiri kare ko bagomba kwica igihumeka icyo ari cyo cyose ni ukuba ko mwashaka ko muzasigana ubutaka mwenyine ninde se utabagirira umujinya ngo abibabwire kuko mwamenyere ko abantu bagomba ngo guceceka nicyo muhora mwitegereje twebwe turababwira ko rero ibyo bintu usibye batugambaniye ntabwo turi mu bantu bagomba guceceka tuzatubabwiza ukuri mubishaka mutabishaka aho niho azaturuka ko twumvikana tuzagera igihe tuzamuka mukazamuka mukayifashisha izo ntwaro zikabura abaturage bose nibahumuka intwaro ntabwo zizaba zikibakoraho mwabonye aho abasirikari birukanwa n'abaturage kuko bari abasirikari n'abana b'abaturage hariho badashaka no kurasa umuturage niba bafite umutegetsi umeze nka Kagugwa ngo nibatsembe ikibo cyose baravuga ati ariko namara kugenda tuzasiga tugurana imanza bagomba gutekereza gutyo bakaba bavuga ati rero ntabwo tugiye kurasa abaturage kubera ko ni twebwe bizabarwaho wa mutegetsi wabidutegetse amaze kugenda aho hantu niho dutegereje ko abanyarwanda bahumva kandi ibiganiro turimo nawe kuba twaganira namusubizaga nicyo birimo kugenda byerekana nk'ubu ntabwo ntibigeze umvugisha mu Rwanda ntabwo se bandebaga wari uri hejuru cyane ariko ubu ngubu urankeneye kuko wumva ko tugomba kuvugana nti rero ngomba kubwiza inani na rimwe nakumvisha ko mbere na mbere nta burenganzira mufiteho bya bintu mwibwira ngo mufite ukuntu mwaremaye bibi cyane ngo yanyibukiye ngo ibyo waravuze ngo hari intungu batwigishaga ngo ku mashyiga y'iwacu ibyo ndagenda bikubwira veko autorite kuko ntabwo nabibwiye narabibonye ngiye najya muri Uganda guhera muri 79 mafite umuryango ukomeye wahabyariye ngiye mfite umuryango ku buryo nawuzagamo nkamenya uko mutekereza naganiriye n'abasaza banyu igihugu nibyo ndabizi ntabwo wambwira ngo ni ibintu mpimbye ndabikubwira ko mbifite aho nabivanye kandi nibyo ndabizi cyane bababwiraga umututsi uri mu mpunzi muri bariya batahutse muri abo bakuru bavuga ngo twishwe na parme hutu iyi shusho yo gusenya parme hutu kaca mu duce habaga harimo hutu ni ukuvuga ko babwiye ko umwanzi wanyu ari umuhutu ibyo bintu abana bamwe babigendeyemo bituma izo nzangano muzizana nimwumve ko abari mu Rwanda bo bumvikanaga hagati y'abahutu n'abatutsi kandi tukagera dutera imbere abantu bakanabirakarira ugasanga birabarya iyo mwazaga kwa bene wanyu na Kagame arimo mwazaga mukaruhuka u Rwanda rumeze Kagame uzamaze igihe yaje kwa Gicanda amafoto arahari hari n'abantu hari abantu biga ku yunivesi bahahuri kuko Gicanda yacuzaga amata abantu bajyaga kunywa aya mata Kagame baramurebaga yihina mu bikoni ibyo bintu byabayeho nawe azi ko u Rwanda rwari rumeze avuga ngo rwatangiranye nawe ni uko atekereza bugufi none se yazaga kwa Gicanda aje ntiyagendaga mu mihanda yari yaratangenejwe ubutegetsi bwari buriho ntiyareba ukuntu u Rwanda rugenda areba amamodoka hari areba abaturage ukuntu bubatse yagiye areba imihanda Kigali gutera abonye ukuntu abaturage bubatse nta muturage ufite inzu y'ibyatsi
kandi aho bari bari mu muri zo nkambi munsi y'imyanya y'Abaganda uba bazabyumva bazava ngo nanone ndabigaruye babaga bari muri zo condition nk'ibyo ngibyo reka twokubitindaho kuko tuzagenda twigishanya igihe kizagera tuzagenda twigishanya hari ubwo abanyarwanda tugomba kandi byanze bikunze tugomba kuhagera ntabwo tuzahora twicana ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka niba mara abindi mara gushyigikira amashya aba y'abantu bapanga umupango wo kuza kumara umupango wo kuza kumara abanyarwanda ukerekana neza ko umwe bitwaje ya turufu yabo ngo bavutse bakoze jenoside njye mvuga nti abahutu nta jenoside bakoze iyo bakora jenoside nta mututsi warasigaye mu byumva abanyarwanda akazi abanyarwanda iyo abahutu bagiye gukora jenoside nta mututsi warasigaye njye mureba ko ko bapanze iyo jenoside ariko aragaze ko bashaka kubyitwaza ngo kabone uko kigarurira ubutegetsi mu gihugu kamaze no gutsemba abahutu n'abatutsi bari mu gihugu icyo gihe mu bihugu icyo gihe ni nayo mpamvu iyo turufu yabo iyo kuyirisha bashaka no gutsemba abaturanyi bariya marorwa nyine bagumye gukora muri congo baratsinzwe ariko ntibagira n'isoni yo gutinya bakumya kuvuga ngo barajya guhiga ngo FDR yakoze jenoside abenshi muri abo jenoside bo bakorana nabo abo barwarakabije n'iki abakoze jenoside nyine banariho ntibashaje ntibumvye ukuntu bavuga bati nta nubwo FDR ntawanyira ku Rwanda ngo hamare ubutaka ngo hamare umunota umwe ntibumvise bimbwamba ngo barye bafunze amashyamba ya Congo ariko babonye ko ikinyoma cyabo kimaze kubapfana kimaze gushaka kwiba igihugu cy'abandi gusahura imaze kubapfana bati reka tumenye dukurikirane FDR ariko dukoze ka komparizo gatoya uburyo bwihuta njye ntabwo nanigira numva umuntu wo muri FDLR ajya hariya ngo ushyireho karubanda avuge amabi yakoze ikindi abantu bo muri FDLR ashobora kuba ari les anciens mu gisirikare cyo hambere cy'u Rwanda cyangwa se bagiye barukwita abajene batari baranakavutse cyangwa se barutwana muri ya epoka ari umuntu ujya hariya agatanga temoignage iteye ubwoba avuga ngo his excellence ngo yari yarababwiye ko ngo ibyo bakora byose ngo bagomba kuba killing machine iyo killing machine ntabwo ari ange ntabwo yazaga nyine ikiza ahubwo yazaga isenya igihumeka cyose kuki badashobora gukora examen de conscience ngo barebe ko akebo barimo kugerera FDLR bubaga kubye inshuro igihumbi kandi ko nayo maraso barimo kugenda ubwabo bayivugira ko bakoze ishyano kandi nta kintu na gito baduha FDLR yakoze kigaragara gifatika cyangwa se umuntu wo muri FDLR we yadekanye naho ngaho ushobora kuvuga balance kuki bo batishyira mu ntuze muri iyo ka ngo bavuge bati ni ibyo koko twaratsembye twamaze abantu kandi ingero zirahari zifatika byumba barayisenye abantu bahungira nyacyonga barenga miliyoni kuvuga ko abandi bose bakuyeho umwana barakugendeye bakora bica abanyapolitiki bo muri opozisiyon narwambuka muri MRND ariko bishe babucana bo bishe ba uriya wari PSD katabazi ba Pyisi donc ibyo ni ibigwi bashobora ni abantu tuvuge b'abanyapolitiki bari bazwi bagaragaraga barakugendeye bica
abasenyeri n'abapadiri n'ababikira n'abafurere igakurazo bakuraho barakugendeye bica intuza ikibeho abantu bagera ku 8 b'inzirakarengane barabarasa baragenda bica n'abamisiyoneri b'abanyamahanga basanze ku maparuwase baba espanyol n'abaki bose bararasa bagezo barambuka bajya hakurya muri Congo bica inzirakarengane z'impunzi bicisha abana inzara imicuko iki byose babasanga mu mashyamba barabarimbura babasanga tingitingi barica barakomeza aho hanyuma ngo FDLR bagiye babanza gukora examen de conscience ubwo bati ibyo tuvuga FDLR n'ibyo twakoze ukoze comparaison nta bihuriye hanyuma bakarusha bakarumye ko barangije kwibamo nk'inobo no me ikibazo ni nuko ibyo bintu ari byo bagendaga bambenima la situation hanze noneho umunyamahanga akahita abyumva gutyo numva akabyumva gutyo akabifata nkaho ari ukuri ndibuka nigisha mu Budage hari abanyeshuri babiri un couple d'ailleurs aba jeune bavuze bati dufite gahunda yo kujya mu Buganda hari radio tugomba kujya kureba gusurayo noneho tuza profita tujye no gusura mu Rwanda nabigishaga ibintu bijyana na TRC Truth and Reconciliation Commission yo muri Afrika DC na Good Friday Agreement ibintu byo muri Ireland du Nord noneho nkabigisha na gacaca tugakora parallèle y'ibyo bintu uko ari bitatu tukabyanaliza muri université tukareba mbese ahantu bihuriye faiblesse force ibintu nk'ibyo nyine eh bien barakugendeye bajya i Bugande bavuye i Bugande bajya mu Rwanda bajya gusura kiriya kintu bita ngo ni urwibutso basangayo de vrais manipulateurs barababeshya rwose bababeshya ku bintu byose bisa nk'aho biza bikontroliza ibyo ngewe n'abana nabigishije bon baje bambwira bati bite ko ibintu batubwiye ati bisa nk'aho ari contradictoire urumva ni 2010 bigishuje urumva eh bien nabwi nti bari abantu ifu bumefie bafite du mensonge barakubwira ko ugomba kureba mu maso yabo ni ibyo kubera ukuri donc ikinyoma bagihaye intebe urumva ntabwo bigeze banababwira tekereza nk'umuntu ukubwira ngo wimbe indege ngo yaramanutse ngo ariko ngo nibo ngo ntabwo ndwa zabo ngo zayimanutse urumva noneho kugira ngo zibone aho zihera zica abantu icyo ni ikinyoma hano waba uri uti nimushake izo ntagondwa tuzikore urubanza ni mfite dukore za profonde bakanga biriya bintu byo kugendera ku kinyoma sa fausse ikintu cyose cya initiative cyo kuvuga ngo tugiye kwicara turi ni table tubere konseye ntibishoboka kubera iyo mentalite bafite yo kubeshya noneho bagira hanze muri za nasiyo zinaye yose uzi ukuntu muri za temoignage iyo bajyaga gutanga temoignage cyane cyane abagore akarira akikubita hasi arimo gusimira bakaramaza bakajyana kuri blancard kandi azi ko arimo kubeshya meye atirijurize umuzungu yabona yari atuma umuntu rwose yarangowe kubera ko bo babikora babyemera bakoresha ukuri bakunda ndabizi mu kanya tugiye kugera wenda ku bintu byerekeye Congo nagira ngo nkore jonction kuri ibyo tumaze kuvuga ejo bundi muri Nations Unies Minisitiri Rutundura yatunguye Ambasaderi Gatete aramuhondagura rwose wa mugani hari abantu bajya gukoresha ngo amukubita akanyundo mu mutwe mu magambo make cyane ndetse niwe yavuze ati ibyo bintu byanyu ngo jenoside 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 atabantu bamaze kwirambirwa
atabantu bamaze kwirambira atahubwo iyo muvuga ngo ngo FDL ati FDL twa abaperezida bacu bavuganye uko bagomba kufasha iyo mitwe itera ibihugu byacu FDL yari irimo twakoze ingengabihe ariko icyanze kubyitabira n'u Rwanda mwadukumye mu nkokora iyo FDL mwitwaza buri gihe iyo ngo mushaka kutwambuka mugomba kuvuga ngo FDL twebwe twaravuze tubashyire kuri plateau turebe iyo ariyo hanyuma dufata ibyemezo kugeza ubwo umuperezida aganira n'imutwe we uri ahandi mu kindi gihe wagiye kujya kugitezamo indwara mwaranze atabantu bo muhave ati biragaragara ko ambasaderi utajya usoma ati byo rero kubona ku nkoranyambaga ati utajya wumva ama report ati ibyo byasohokaga mu byo abaperezida babaga basinye bakwishyizeho imikono ati niwanya hari donc yaramwandagaje aramupfunyika munini yabaje gusubiza yari gusubiza se kuko yaramuranduye niho nshaka kubabwira ko u Rwanda abantu bari muri opposition dusigaye dufite imana kuko turimo gukorana n'ibihugu bitangiye kumenya iya politike y'ubugome ya FPR abantu batangiye kuyi bose guhumura amaso urebye ukuntu Afurika y'iburengerazuba cyane cyane yari imaze kwimika Kagame mufata komeni dor ngo umuntu udevelope imijyi none batangiye kubona ukuntu arimo muri Central Africa arimo kubica biyogoza bamaze kumubona muri Benin yateye amatako bumvise ngo agiye kujya arepara aho makoro anyuze hamunaniye noneho bose uratangiye bafungura amaso bati duriya ni wa wundi but ibyo bamwanditse ko yica abantu koko turabibonye ubu dufite abantu babivuga iyo ufashe nka Seba Seba ateranya abantu niwe uvuga Kagame nk'uko we arusha Sharurona niba rero Sharurona niba abantu ba Francois Soudan ba plutôt nous a Alain Foucault aba bantu bafite za forum bandima nyinshi cyane zirimo noneho kwerekana Kagame uko ameze cyane cyane aho byafungutse mu by'ukuri Kagame yageze ahantu ubu ngubu atagifite ka gaciro yari yihaye mu kubeshya no kugura abantu baha amafaranga ibihugu byamwambitse ubusa Tshisekedi yaragiye yamukuramo imyenda amushyira hariya aramutenga amwereka abantu ku buryo bizamugora ntabwo azongera gusubiraho yahoze ahubwo niyitegura ibiri imbere ndatekereza ko ari aho ugiye kugera Madamu Chantal niyitegura ibiri imbere Bwana bakuye icyicaro cyo bagiye kuvuga ni gato cyane ngiye kuvuga nagiye kwibariza nsenga senga wakoranye n'abari abantu murazi na nyigato cyangwa cyane ese mu magambo make buriya waduha CV ya Kagame mbere yo kuba perezida nari ngiye kuvuga ngo uri umugome ariko mbabarire gusa ndayizi kuko umuvandimwe wanjye biganye yamumbwiye akiri muto muri ekore sekondere ariko icyo kuba bimbwiraga ntacyo byari bimbwiye kuko yazaga akamumbwira ngo umwana w'urwana witwa Kagame kwasa mudizeriye kumva kagana ko karwana shumanfu ndumuna wasaga tugiye impaka n'uwo mugenzi wanjye ambwiye ati ngiye gusubirayo ati ariko akazi mfite niko kangora ni akazi ka ese wo babonye akazi atuye ati nibwo mugira mutandukanya n'abantu yirohaho ngo ararwana nabo nguwo Kagame wa mbere mutekereze mu ngimbi arimo kwihera ku bantu ni ukuvuga ko iwe ibintu by'amahane bimurimo ariko kandi iyo witegereje hari umuntu wambwiye ati biriya bintu ubundi bigaragaza ubu rero umuntu yaboneye mu muryango nta kindi cyera cyirabura ni icyo ngicyo bitaragize ubu rero singiye kujya muri detail ngo yabonye ubuhe burere ngira ngo buri muntu wese arumve ubwo rero Kagame ni uwo nguwo warwanye arangije amashuri ntiyarangira yaracikiza
mujye kwicuruza ibinyobwa yarazi icyakora uriya mugabo ifaranga yarizi kuva kera yararikurikiye yarazi kujyana muri bus zibi Kampala zikagenda Nairobi agenda acururizamo agapfa itike ariko akagenda acururiza urumva ni ahantu hanini abantu batabona ibyo kurya babigura vuba vuba ahubwo agomba kuba bafite ibikarito byinshi cyane yagaruka yari afite ibindi akunda cyane by'urusimbi nabyo yarabikinaga no gutubura nyine ibintu nk'ibyo ngibi abantu babaye muri Uganda baramuzi kuko kubera iriya figure ya filiforme yatumaga abantu benshi bamumenya bakamukurikira ageze mu gisirikare cya Museveni yaranzwe n'ubugome yari afite serivisi akora mu bugome bwose aziza abasirikari abagira nabi ku buryo abasirikari benshi b'abanyayuganda ndavuga abanyayuganda ni ukuvuga b'igihugu cya Uganda bamuzi nk'umugome sibo babonye ava muri kiriya gihugu c'était pour yabaye bon départ donc ni umuntu uzwi gutyo noneho yambuka ubugome gihe nabazaga abantu bazanye nabone ko mwari mumuzi mwatumye gute agenda yizingira ubutegetsi mwebwe mwari muzi ko yica abantu mwamuhaye opportunity mute kugira ngo yizingire ubutegetsi ngo agire ubutegetsi supreme muzi ko azinabimara kubugira azabica aho ngaho mwahatekereje gute abantu bari bamuzi bazi uko atekereza uko akora yarabyerekanye kubona rero uriya muhungu yatugira amayeri menshi yabanyuze muri humye yigwandika ariko ashaka ko umunsi umwe azasimbukira uriya mwanya ashaka ngo kuzapfiraho kugira ngo akomeze yishe ubutabera ibyo bitazashoboka byari bishyi cyane mu mwanya nibwo turaza kubigera barangi byose mbere y'uriya mugabo ngira ngo nayitangiye nkubwira ubwana bw'uko yarwanaga none nkubwira amaze gukura uko yapfunyikiye abantu amazi barimo n'abakuranye nawe akaba ageze hariya nubwo aracyayapfunyika yumvise agira amadisikuru asetsa cyane uyu munsi arahize akabarebe niba yabaye niba neza ubundi simbizi uriya mugabo iyo amaze gukubitwa mu by'ukuri ntawe utaramenye ukuntu yakubitiye muri Loni impande zose aba yagerageje gushaka kubona byaranze asigaye abona ko abantu bamuhunga bamujugunye noneho rero afite uburyo akora biroroshye kuko niwe uyobora ibintu byose agategeka ikintu n'ahantu kivuye akaza kurahiza tuvuge uriya kurahiza kabarebe kumushyira muri uriya mwanya ubwabyo biracuritse umuntu abaye general akaba umugaba mukuru w'ingabo akaba konseye wa perezida none agiye kwicara mu ntebe ayoborwe na biruta ese dabo birashoboka ntabwo bishoboka ni ukuvuga ko ni ibintu byo gukora bimeze nko gukinira ku banyarwanda ubwo rero akabizana akavuga ati uyu munsi ndabarahiza ni hahandi agiye kwigurira bya bindi yaramaye bimwica niho atazakubwira ko ari abantu bamuha amategeko twebwe ntabwo tuba tubikenyeri turabizi byose byamubayeho noneho agashaka kwerekana ko ari umwere imbere y'ibyo bintu ko hari abandi babikora atajya yemera ndetse akazamura kigihe umupanafurikaniste cyane w'igikoko kandi yamaze abanyafurika ibintu mu by'ukuri sinzi introverti extraverti uriya mugabo schizofreni ibiki byose aragenda akabikusanya noneho wowe wamubona niwo ugomba kwishakira umuntu ufite imbere yawe ni nayo gituma muri disikuru runaka ajya gutya agahindukamo umuntu kagahe utari uzi ko aza gutongana ariko uwo muzi hari ahantu ugiye ukabona ko ataza kuvamo adatonganye hari ahantu kumaze akantu ukamenya ko biratangiye nguko uri kuri bimeze hari kadetayi gato ngira ngo warenze wiba wamasha kwibeshya ariko ndagira ngo niba ukazi aho ukazi w'ikintu ubisobanurire twese ndumva twarabonye okasiyon yo kujya gukora amastaje hanze staje uva mu Rwanda a l'époque ari defini ni amezi icyenda ni amezi cumi n'abiri ni amezi atatu
byose ari ibintu biri ku murongo noneho rero agiye gukora stage sinzi formation y'igisirikare muri etazuni agize wahera muri Cuba niho yabanje ari kunyendagarwa iriya muri etazuni yes noneho intambara irateye arikubise aratashye atarangije stage uriya mukino twawusobanura gute twawusobanurirwa dute encore kuko ntibyumvikana ko niba uri muri misiyo ya stage uyabandona ngo ugiye ku rugamba wagombye gukora stage ukayirangiza noneho wayirangiza ukabona na seritifika ugataha biriya bintu murabyisobanura gute ya ni ibintu byoroshye cyane nk'uko ubona amazi atemba ku rukoma wabwiwe uti yaje muri stade muri Leta Zunze za Amerika yambaye iyi uniforme yaje yambaye uniforme y'igihugu cya Uganda aza ari umusirikare wa Uganda byonyine birahagije nicyo gisobanuro cyoroshye kumva ni ukuvuga ko Museveni niwe wamwohereje Museveni niwe wapanze gutera u Rwanda Museveni niwe aruzi igihe azamugaru niyo batubwira ngo yacitse igisirikari hano muri Amerika ntawe ucika igisirikari kubera ko yari umunyamahanga ntawe yagomba kubwira ni ukwabandona ishuri ntawe ukuzirika ibi ishaka kugira amategeko ngo yagicitse se ajya kwihisha he ni ukuvuga ko yagize gutya amaze kumvikana Museveni afunga amavarisi arata kubera icyo bari bamuteguriye Museveni mu by'ukuri yateguye Kagame ibintu byose bya FPR nuko simbizi nibibona Museveni yari yateguye Kagame na Rwigema abantu uko ari babiri Rwigema agira ngo amuvane mu gihugu kubera ko yaratangiye kuzajya muri gisata burenge abanya ajya ku kibuga cy'umupira bagahaguruka bakagukoma mu mashyi Museveni agasanga oraye irimo kugenda itwikiriye icyo kintu cyaramubabazaga cyane yavata umunsi umwe arubwo ntawamenya ashobora kujya gutya agakora kuri ndetse kandi abaganda bamufata nk'uwo bayoboye kubera ko bamubonaga ari we mugaba mukuru w'ingabo zanjye bamubonaga ari we musirikare ukomeye bashobora kumugitanya kumugira ubwoba biriya bintu byo kuvuga gutera babyumvikanyeho noneho baza kubishyira muri amverope ngo baramucitse undi ari muri iyi nama ya Assemblée Générale des Nations Unies baramucitse hanyuma uwa kabiri yari Kagame nawe we yashaka kumukoresha mu bugome umwe yari amufitiye kumusesengura akamubonamo igitinyiro uwo ni Rwigema ariko Kagame kubera ko Museveni yari amuzi yashobora kumushushanya aba ati nimuhereza azagenda akora ibi ngibi ibyo azajya amubwira nimugoro zanjye mu gitondo usanga yabikoze gutyo noneho ya plan yacu twateguye yo kuzafata Museveni yigeze kubivuga igitabo ndabigifitemo yabivuze rwose avuga ko arashaka ko hazaba unification y'ibihugu nka bingahe kandi ko ariwe uzamuperezida wa mbere wacyo ni ukuvuga ko niyo misiyo ya Kagame yari afite yahereye ku Rwanda akubitsigiraho Congo akora ku Burundi biranga ariko n'ubu nicyo akirwanaho niyo gituma buriya Museveni agomba kuba afite ibintu bibiri mu mutwe ubungubu ashobora kuba abona ko yenda ni rwa rutugu rwakuze rugasumba ijosi abona ko ibyo yamwoherejemo yarabikoze ariko none ko atamusubiza inyuma ngo amutereke ibindi amufite ikibazo yamufitiye ubwoba ku buryo ashobora kuba ashaka no kumwerimina nabo iyo ureba politike barimo kugenda bakora muri M23 ari mu mugambi nawo ari mu njyana yo kumwerimina ngende ntabwo ngamuhagara honyine ibyo kuvuga ngo barumvikana ngo bazasubira inyuma bumvikana kereka baramutse babonye uburyo bagira ya ntambara ikongera igatera intambwe or Tshisekedi asa nk'uwabihagaritse ntizongera gutera intambwe Museveni wo mu mayeri ye ntabwo azajya kwirukanwa ku bintu abona byapfuye ahubwo azasakirifiye uriya
amutange rwose ntacyo bimutwaye ni ko bigenda ni wamukoze ashobora kuzamukora kibi mu iki ni kiganda azamukora kibi none oui rwose nibyo makunyine twagize mbi nka Messi koherejwe mu karere k'ikiyaga bigari ndetse kukazakongeza Afurika yose kubona umuntu umeze nka Perezida Tshisekedi Mutwari Félix Tshisekedi rwose yabaye benediction ku gihugu cye d'abord igihugu cy'u Rwanda hose mu karere k'ibiyaga bigari kuko niwe watunze agatoki avuga ikibi uko cyitwa akivuga mu izina agishyira hanze niwe wakanguye abanyafurika niwe wacanye ku maso n'abandi bacana ku maso abereka ikintu duhanganye nacyo ikintu cyamunze u Rwanda ukuntu abanyarwanda bagowe avuga ati nyine sinzanahagarika ku nzabarwa nzamurwanya kugira ngo mukuye mweho kiriya kibi kimunze u Rwanda kimunze Kongo kiriho kiyo cyisha abaturage bacu kandi ko kidashaka kuna muri cumi ubwo sinzi niba twakumva ahantu hato twumva ibyo Tshisekedi nkunze kuvuga avuga nyine ukuntu ariko ndagira ngo dufate iminota wenda irindwi cyangwa umunani ya mbere mbere yuko twakomeza Steve ku buhanga bw'ibyuma parce que nous avons eu le malheur d'ouvrir à nos frères voisins qui subissaient les affres du génocide. Et depuis lors, les malheurs se sont invités dans notre pays. Nous n'avons cessé de compter nos morts dans l'indifférence la plus totale de la communauté internationale. Mais aujourd'hui, je peux vous dire que grâce à la diplomatie efficace, volontariste et surtout intelligente que nous avons menée, je suis vraiment en mesure de vous dire que la situation est en train de changer en notre faveur. Je peux vous dire que ce n'est plus qu'une question de moi. Suivez ça avec moi et vous me donnerez raison. Je ne peux pas en dire plus à ce stade, mais je suis convaincu de ce que je dis et ce que je fais. Cette situation de nos malheurs, dans quelques mois, elle sera derrière nous et dans nos mains. Et donc, cela, pour que ça réussisse, ça doit passer par ma réélection. Sinon, ce sont les ennemis de la République démocratique du Congo qui reprendront le dessus, avec la complicité de certains des nôtres ou qui se disent des nôtres. Certains qui se disent congolais alors qu'ils sont en intelligence avec l'ennemi, le fossoyeur, l'auteur de nos malheurs. Et donc nous avons le devoir de tous nous lever pour combattre ces ennemis de la République. C'est vrai, nous sommes dans une démocratie, mais on ne doit pas profiter de la démocratie pour faire du tort au peuple en complicité avec nos ennemis. C'est pour ça que j'avais dit en son temps, c'était à Mujimaï, certes je suis démocrate, mais je n'hésiterai pas à écraser. C'est le Rwanda qui est derrière, qui nous attaque. Et
fait semblant de maquiller ça en un conflit congolais, la guerre congolaise, et veut que nous négocions avec ces pantins-là. En réalité, c'est pourquoi c'est pour refaire la même chose dans quelques années. Ces pantins vont venir, ils discutent avec nous, on conclut des accords, ils rentrent dans nos institutions, ils deviennent des espions de Kigali, et le moment venu, ils donnent le signal, et puis on invente une autre rébellion qui revient encore une autre rébellion. Et tous ces gens, on les prend où? On les prend dans des réfugiés. Si vous vous souvenez, je vous ai parlé ici du génocide de l'époque du Rwandais, en 1994. Il y avait des populations Tutsi au Congo. Et lorsque ceux qui fouillaient, qui étaient des Hutus, qui fouillaient, après, parmi eux, il y avait des génocidaires, évidemment, pas tous, mais il y avait des génocidaires. Donc quand ils ont fui, ils sont rentrés dans notre pays. Souvenez-vous d'ailleurs de cette polémique qui consistait à dénoncer des gens qui viennent comme réfugiés, mais armés. Et on ne les a pas désarmés, on les a laissés sur ordre de la communauté internationale de rentrer. En fait, c'était parce qu'il y avait des agendas cachés. On voulait peut-être les préparer à refaire la guerre de l'autre côté. Puis il y a eu cette guerre d'influence qui a fait que eux ont perdu et nous avons dû subir tous les affres de leur défaite. Et pendant qu'ils étaient au Congo, ils ont commencé aussi à massacrer des populations Tutsi qui ont fui, qui sont retournées vers le Rwanda. Dies ist das einzige Werkzeug. Voilà, professeur Bakunda wasobanurira gusobanura muri makeya ibyo umugabo yavugaga kugira ngo ndabivuga amagambo make cyane. We ni umuntu uhagarariye ku maguru yombi avuga yuko igihugu cy'u Rwanda na perezida wacyo bafite gahunda n'irari by'ubukungu ubwo muri RDC, ko abo bantu cyane cyane ubutegetsi buyobowe na Kagame, ko ntako batagize kugira ngo basahure Congo, barayisahura barayeza, ariko bakaba bashaka gukomeza bitwaje iriya mugoma ya M23. Ariko Tshisekedi akavuga ati bayeho bashaka ngo tuganire, ati nabakuri inzira ku murima zishaho ganira nabo, ati na abantu bafite imigambi mibisha ntako batagize kugira ngo baganirize mbavugisha, ati kandi gahunda zabo nta kindi zigamije n'ukuza barangiza bakongera bagahimba izindi za muvoma nkayo, maze icuraburindi rikongera gatangira mu gihugu cyanjye. Aranavuga ati uko bizagenda kose tuzabikraza, cyangwa se tuzabereka uko intama zambarwa. Ati nta yandi mahirwe bazongera kubona yo kugira ngo bongere kuza mu gihugu cyacu bakigira uko bakigenjeje. Ati niyo mpamvu mbasabye kugira ngo mwese mushire muhaguruke mushire ingufu hamwe, noneho bari abantu tubasubize inyuma ku buryo bw'intangarugero. Ati u Rwanda rwahoze ari inshuti ya Congo. Ati Congo yakiriye impunzi z'Abanyarwanda, ati nubwo harimo abajenosideri, ati ariko muri abo bantu uko baje muri Congo nta Mututsi bigeze bahohotera, basanze ubutaka bwa Congo amuhohotera. Ati ahubwo Kagame niwe wabajyanye abagira urwitwazo kugira ngo azajya akure pepiniyeri y'ukuntu azajya akuramo muri bo abantu baza kudestabiliza, gutera intugunda muri Congo. Ati rero aho bigeze mumpe igihe gusa amatora arangire kandi muzantore neza, ati noneho muzarebe ibizakurikira. Mu magambo make ni ibyo ngibyo ariho aravuga ati
njyewe gahunda yanjye niyo gutanga umutekano mu gihugu cyanjye uko bizagenda kose umwanzi wacu turamuzi nibeshya tuzabereka ukuntu intama zambarwa ni ukuvuga yuko ngo azicuza icyatumye nyina amubyara ndamushimiye rwose ibyo bisobanuro uduhaye bwana Emmanuel Senga mbere yo kutubwira nawe icyo utekereza kuko tubiri icyo utekereza kuri iryo jambo ariya magambo acisekege avuga ati none batebatije neza prepare ecrase kuburyo ni ijambo rikomeye cyane ntazatinya kumusyo kubasusya kubasyonyora ni n'amagambo yo kugira ngo bamutore cyangwa afite arabivuga yakoze abikomeje kandi ko bazabishyira mu bikorwa nyuma y'aya matora ijambo ry'aho bwana Emmanuel Senga urakoze reka mbanze nshimire mugenzi wanjye wa wagerageje rwose kuduha mu ncamake kuko nanjye nari nyikeneye ntabwo nari nakurikiye ku buryo bukurikirana kubera ko hari harimo n'amajwi yandi byadufashije kuko twabonye nibura ibitekerezo tubwiye muri make biradufashije kumva icyo Perezida Fatshi yavuze avuga ati kuganira nabo ntabwo nzabikora ubwabyo ni icyemezo kigomba gushimisha abanyekongo kurusha ibindi byose kubera ko Kagame yiheranye uwitwa Kabila imyaka yose yamaze ategeka n'ibiya bintu yamukurinzemo ingabo zi RCD Goma hanyuma ya Nkunda hanyuma ya uriya ufungira he uriya hariya kitwa Ntaga Bosco Ntaganda hanyuma ya bamute birya byose byagiye bikurikirana Kagame yabikoraga hariya agira ngo atera akaduva muri kiriya gihugu akunda gisahuri yaramuhiriye kubera ko uwo bakoranaga nawe yari umuntu uriya Kabila ni umuntu wahoze ngo akinguye inzugi kwa bakabarebe imodoka zinjiye bamukuramo umusirikare utekera gukora mu muntu w'umusirikare kuko agera no kubwira ku rwego rwa jenerali major ni ibintu bitabaho twe tuba muri ibi bihugu baraduseka iyo wumvise ngo umusirikare nk'uriya ngo yaba jenerali major bazi mu jenerali icyo bifata imyaka bagomba kuba bafite abantu barumvira ngo rero umujenerali majoro wavuganaga na Kagame Kagame yamukoreshaga ibyo ashatse byose birimo guhinduranya abasirikari bari abasirikare nibo bagiye bica FRDC mu by'ukuri yari agomba kuvuka nyuma ya fazi za Mobutu hanyuma nabo bari bamaze kwigiramo ingabo bavuye mu mizo za RCD zagiye zikurikirana abo bagendaga bashyiramo nabo Kagame bagahaye imisiyo kugira ngo bajye gushwanya icyo gisirikari nibyo ngombwa bakeneye kenda Kabila aramutse atekereza ko umuntu ukora avuga ati tuzaba twashyizemo abantu bacu bakurikira ibyo buteganya gukora tuzaba tubirandura hakiri kare ibyo rero nibyo byabaye nibyo Perezida Tshisekedi arimo guca avuga ati ntabwo tuzaganira nabo kuko turamutse tuganiye bajya bakora bya bindi byo gutuhoza muri ibi ngibi twamara kumvikana bakaza hanshi igihe bagomba gukora izindi za groupe za arme bagatera intambara bakabarasohotse tukabagarura ku meza ntabwo twazabivamo ati rero tuzabikaraza ibintu aba aganira nabo banyekongo ntabwo ari ubwa mbere abivuze ubwo atinyukaga Kagame ijambo rya mbere yabwiye areba mu maso Kagame amubwira ati nta wundi mwanzi wa Kongo si Abanyarwanda n'abavandimwe b'Abanyekongo kuva kera umwanzi wa Kongo ni Perezida Kagame n'ubutegetsi bwe ati rero kugira ngo ibintu bizatungane ni uko buriya butegetsi tuzabuvanaho yarabivuze mbere yarabivuze ku buryo
n'ibintu byagiye bikorwa harimo imyiteguro yakoze yo kugura intwaro yo gutangira igisirikare gishyashya nacyo agomba gukora yibumbaritse kugira ngo azare kunavanamo neza junjora izo mungu z'abasirikare za Kagame agenda zishyira ku ruhande gahoro gahoro kubamenye ntabwo bamenye kubera ko bifashije abanyamurenge bakifashisha abanyamasisi mu bwoko bw'abatutsi bikaba byarushya kumenya uwe ukuri cyangwa se ukunda kuri za njongo za Kagame n'ibintu bisaba takti bisaba kujonjora witonze ni icyo gituma byafashije umwanya munini ariko arimo kugenda bigeraho iyo urebye abagenda biruka nk'abagenda bavananamo arimo kugenda bigeraho ni ikibazo cyo kumuti ni uguhozaho arahozaho rero bo namara gutunganya kuri urwo rwego rw'igisirikare kandi birimo kugenda bigaragara kuko uyu yashyize muri est kugira ngo kontrole est ni umuntu werekanye mu mizo ya mbere ubeje ubundi yazanye abapolisi abaturage bamusibye abapolisi yabashyizemo abapolisi ibyo bintu byatumye M23 RDF 23 isakuza ivuga ngo hari umuntu watangiye gukora ibintu bitasezeranywe ukagira ngo baze amasezerano bakoze kandi bariyivanyemo barayanze amasezerano ntibakajye bakoresha kuko nayo ntibazi uko ameze icyo kintu kimaze urumva ko ku baturage cyabahaye kwizera cyane rwose ko bati murahava aha ngaha bakongera bakatwinjira bakadusigarana noneho ubwo umuntu ashyizeho abapolisi buriya mu mikorere ye azakora injonction bambaye yenda link azakora liaison hagati y'abasirikare n'abapolisi ku buryo abapolisi nibataka abasirikare noneho bazajya baza ibyo abifite uburenganzira nk'umuntu urwana ku gihugu cye iyo umuntu arwana ku gihugu cye nta kintu asiga inyuma byerekeye seselofu byararangiye ubu noneho kongo ishobora gupuratika ibintu byo kwirwanaho ikajya isubiza ibitero inyuma ikarasa igakora ibintu nibyo rero ntekereza ko ariho yenda njye mfitiye impungenge ibyo kuvuga ngo bizaba amatora arangira aha bafite impungenge zimeze gute aba bantu abantu ba Kagame nta kandi kazi agira yirirwa acuma umugambi mbishi nta kandi kazi akora ibyo we afite abantu yashyize ku kazi yarambiwe ashaka kwinanura imitsi arabakubita cyangwa ashatse kwinanura ururimi akabatuka barabyemeye n'uko bakora we nta kintu akora usibye kugenda nyine no gufuraha we nta kintu rwose akora ariko afite ibyo akora byo gupanga ubugome arabizi mfite ubwoba rero ko mu by'ukuri hariya yahabonye umutego kongo ishobora kujya mu matora muzi kwiyamamaza umwanya bifata muzi ko bizazana akaduruvayo kenshi urabona abantu batangiye kwipozisiyona ni ibintu duteganya ko kwiyamamaza kwa muri kongo bitazoroha ntabwo bizoroha niho rero umwanzi ashobora guprofita niho mfitiye cyane jyewe impungenge mvuga nti ntabwo bazi ukuntu uriya muntu ari umugome bashobora kujya kubona akabona mu gihe barimo barangaye bakabona ikinshasa hari nk'abantu 150 ba RDF les forces spéciales bagiye gutera akaduruvayo bakabikora mimuta babimanitse muri kiriya gice cyayitombwe muri ya misozi ya Minembwe naho bahakoze ibindi bakabikora bateye muri Masisi ku buryo udashobora kuyobora icyarimwe ayo matora igihugu cyatewe ngo bishoboke hari ahantu abantu bahitondere kuko nibyo byishe Habyarimana yemera amashyaka menshi kandi afite intambara ubwo rero urumva intambara zizaba zishobora guturika ahantu henshi hashoboka abantu bagomba kwitondera kuko biza ntibazatungurwe aho hantu rwose ntihazatungurwe kuvuga ngo amatora arangiye niho mfite ikibazo amatora iyo arangiye ubundi perezida wa repubulika aba afite inshingano zo gushyiriraho guverinoma aho hantu hashobora gufata igihe
ashobora gufata igihe none se azasubira inyuma nk'uburakari bwari bugeze kuri Somu byari igihe cyiza byo gusubata uburakari ari ubwo ari ubw'abaturage bw'abarwanyi none bajya mu matora abantu bazongera bamanuke uburakari bwabo bumanuke kuzongera ngo ubuzamure simbizi ahangaha niho ntekereza kereka niba bafite hari ibintu njya ntekereza nkabwo ntiyenda byakorwa gutya aramutse we agiye mu matora kubera ko Sedeki yaje akabwira Sedeki ati kuri iki gikorwa akayibwira ati mubakubite nk'uko mwagiye kubakubita ariko noneho mukubite mujya mu Rwanda noneho FARDC zikaba zajyana na Sadek bakarwana abandi barimo gutunganya ibikorwa byavunana ariko byakorwa birashoboka ahangaha tubarekere Rojeni ya Faki twabonye ko yatangaje abantu mu byemezo bya diplomasi nk'uko abivugaga yafashe cyatangaje abantu ku buryo abantu batabitekerezaga hanyuma organization yamaze iguha igisirikari cye na promesse afite z'ibihugu bikomeye mu gisirikari ubwabyo ni sonde za tu zikomeye cyane kuri guverinance birakomeye reka tumuhigiye ikindi agira abajyanama hagati abagiye kongo hari ababyinnyi hari abirwa babyina za sakanyonsa hari abajura hari biki ariko harimo n'abajyanama urebye ibyemezo bifatwa bigaragaza ko hari rwose iruhande rwe afite abajyanama bakomeye pe ibyo rero tubimuhe benefice du doute turebe dutegereze uko bivuga uko bipanga ayoboye igihugu kinini kandi ashaka kutazava amasebyi ni ukuvuga ko adasinzira nawe tumureke noneho akore tuzamujije sur les resultats ntabwo yenda tuzabahima kubivuga nka muri za presse n'ibiki ariko tumuhe rwose rugari akorewe uko adikanya gupanga igihugu cye turizeye neza ko atazibagirwa promesse yahaye abanyarwanda kuko nta na rimwe azagira umutekano adafite igihugu cy'u Rwanda nacyo gitekanye kitamubangamije ibintu bikomeye cyane kandi uhaye ubutumwa abanyekongomani muri iki gihe cy'amatora hari agatsiko gashobora kuba kuhabategera pe RDF ishobora kuba bateye dayirigo yarabipanze ariko nk'uko uvuze nabo ntumva koko batasinziriye bafite abo bajyanama bamaze kuvuga turabibona rwose barakangutse ubwo nabo barabipanze bitwaze ko ingabo za Sadek zize zibarindira umutekano muri aho kuri za kuri serivisi zishobora gutekereza ko kari agatsiko kajya kuburubaya nuko kuko bize bazaba kwita ariko nubwo baberekeza mu Rwanda ko babasuye ibyo bigiyo ndetse babakurikirana iyo bari bajya gutsinzwa akariya gatsiko ngiye uko mbibona muri simplifiye les choses bakoze de créer ivuga ko kari akarere karimo intambara abarepresenta bako haba muri parlement haba muri sena no muri za commune na hose babarukonduiza ku buryo tacite noneho ahandi bagatora hari ntibature ku buryo intambara nirangira bazagira ntuza le temps yo guhitiramo abandi bayobozi ariko d'umwe pour l'instant ntibahangayikishwe na kariya karere karimo intambara donc gutora ça veut dire nous gutora abarepresenta b'abaturage hariho abarepresenta b'abaturage bagiyeho mu gihe cy'amahoro kuki batadeklara yuko abo barepresenta bashobora gukomeza anatanda ariko amatora ya hariya bakaba bayashyize muri tiroir anatanda yuko andi matora du reste du pays yo arangira icyo gihe ndumva byahangayikisha le moins possible abantu bavuga ngo twe ntituzatora ngo bizagenda gute non bakagera iyo situation gutyo hari ahantu ntibahashyire muri iyo vuguvugu y'amatora ahubwo bati niba ari abadepite bari basanzweho bakomeze abasenateri bakomeze n'abandi bose bakomeze tuzatora igihe nikigera bo gutora perezida
Oui, parce que donc, ntacyo ahandi bazatora, mais amatora ya président, là, on va vraiment considérer yuko de la moto et la fois dernière, nous, de la même manière, mais on va compter ahandi. Na gouvernement local, na gouvernement local, kuko umudepite wari wazamuye ikibazo yakoze meeting kuri place publique Goma ye arimo kugarubaniza la foule abumvisha ko bagomba gusakuza kugira ngo ikibazo cyabo kirangize vuba ngo bazabe ro president birumvikana ko yarakeneye kuzasubiramo no kwitoza igitekerezo bakunda zanye gifite originalite rwose ni igitekerezo nkunze cyane kuko nanjye umudepite abivuze nabwo ni parquet magi bazamenya abagomba kujya mu nteko ishinga amategeko baturuka muri karere karimo intambara parquet magi numvaga ari ibintu bigoye kuko wibeshye ukorganiza amatora muri karere gace ngo abaturage bazajye kwiyandikisha ntabwo RDF 23 izagukundira RDF 23 izagukundira nibwo buryo bworoshye bwo kugira ngo iguteze umutekano muke ahubwo inavance ikunyure kubera ko izaba gufatanye n'ikindi gikorwa cy'amatora donc bari bakwiye kwari kuko hameze bakarinda ahubwo bagapasura bakabafunga bakafungirana bagasiga barwana na sécurité intérieure y'abaturage nk'uko barimo kubikora bazana abapolisi ahasigaye nk'uko bakunda yarabivuze ntacyo bitwaye abadepite babaye rukondwi abo ngabo bari basanzwe bariho n'uburyo bwo kwemera ko bakoreye igihugu mu bihe bikomeye kuko bagumye muri ziriya region muri ziriya district zabo zo gutora bajya kuvuga ibibazo by'abaturage baritanze en temps de guerre bakoze bo en temps de guerre mu gihe ikindi gice kinini cyari kiri mu mudendezo kidahangayitse nabwo ari uburyo bwo kubashimira kandi byakumvikana gusa icyo gitekerezo sinzi ahubwo uko tuzakibagezaho tugomba kucyandika ariko batagifite yenda wabirashoboka ariko twari dukwiye gukora ku buryo tukibagezaho ni igitekerezo burema gifite akamaro kanini yera umusozo w'ikiganiro cyacu twatangiye tuvuga tuti gutera u Rwanda itariki ya mbere z'ukwa cumi n'icyenda byunguye iki inkotanyi byunguye iki abanyarwanda ibyo ni ijambo rimwe navuga nti byunguye inkotanyi ibyo byabyunguye kuba babaye ruvumwa no ku banyarwanda babunguye ko abanyarwanda bazakuramo ubumwe nyabumwe babonye ko babonye amabi yose aturuka ku bitwaza amoko bashaka ubutegetsi bashaka kwiharira ibyiza by'igihugu niba rero barabibonye dushyire hamwe kuko tuzabonye niba tuti twaratsembwe turatsembatsembwa ariko abasigaye tuzabaho neza mu bumwe nyabumwe dusoza profesori Bakunda bityo wakoze Chantal nge navuga ko hari ahantu ntabwo umuntu yavuga yuko hafite avenir kuko gahunda ya bari abavantara yariyo kuhazambaguza bakahasubiza inyuma mbese hakaba nk'aho nk'uko u Rwanda rwari rumeze mbere y'umwaduko w'abazungu maze mbere y'umwaduko w'abazungu umuhutu yari umucakara umucakara rero bivuga ko akoreshwa uburetwa hirya no hino atubahwa atagira gute ariyo mpamvu baje bagambiriye guhitana umuntu wese waba ufite formation umuntu wese waba uzi gusoma no kwandika kugira ngo basigarane ba baturage ibirimbi bazajya bakoresha ibyo bashaka bari bafite gahunda rero yo kubarimbagura urabona ukuntu baba bagize barabakenesheje ikintu bita popularization cyarabaye babobije guhinga igihingwa kimwe babobije guhinga ibintu badashobora kuba
baprofita bakajya mu makoperative ku giciro dérisoire hanyuma bakajya kukigura kubigura ku biciro bihanitse byikubye inshuro nyinshi ibyo rero ku muntu nakwita yuko ari umukoro ishatse nabyo ko ari abakoro kuko abakoro méchant ntabwo ari abakoro beza kuko babiri twagize n'abadage ntabwo bakoze biriya bintu barafite gahunda rero yo gucupiza rubanda bigaragara yuko kuri njye umuturage nta kintu yungutsemo na gito ahubwo yari ahahombeye iyo bagusenyera akazu wari wibereyemo burya indaro yawe uryamamo n'abana nubwo yaba ari mbi yaba ari iyawe ariko mu gihe bakujugunye hanze ukanyagirwa byose ubitaye nta n'icyizere uba ufite aho hantu rero harakomeye cyane kugira ngo umuntu avuge ngo tuzaba twizemo ibintu bizatuma twiyunga nibyo birashoboka ariko mbere yo kwiyunga ifo ku muntu aryama mbere yo kwiyunga ifo ku muntu atekereza barabahahamuye urumva kugira ngo tuzabakize ibyo hahamuka birasaba ba psikologe benshi cyane kongera kubasubiza icyizere cyabo ni akazi katoroshye umunyarwanda rero muri rusange yarahahombeye ku buryo budasanzwe ahubwo njya nibaza nti mbese aba bandi tukiri mu Rwanda bari bavuga ngo Habyarimana napfa impundu zizavuga iyo barebye ukuntu babaga biciye ku meza bwana na madamu n'abana batandatu barindwi umunani batanu batatu ibintu nk'ibyo ngibyo noneho wajya kureba ugasanga hasigaye umuntu umwe gusa izo ni zo za mpundu se urumva noneho ukavuga uti bungutse iki ntacyo barahombye umunyarwanda muri make yarahombye cyane bon naho bariya nabo nta nyungu kuko abantu babafashije bababwiraga bati nimuze mudukize mudukure muri ibi turimo bagerageza guharabika ubutegetsi bari barimo bavuga ko nk'abo bavuze bati turategekwa na ba bandi uriya mugore yavuze ebyen ntabwo bari bazi ko lo sisiteme na Kagame bazabagira pont bazabagira ikiraro kugira ngo bazabone uko bigerera mu myanya icyo ni igihombo gikomeye cyane ntuza rero inkotanyi zungutse bike cyane kuko ni ukunguka kw'akagurupe k'abantu bake bakaba ko bafite amafaranga ariko burya suki konti ntabwo ari ukugira amafaranga suki konti ni sedo kereye kugira ngo ugire ini nasiyo nyayo ivuga iti ndi fiyeri detire mwa meme mompeyi mapatiri ro Rwanda ibindi jana iyo ubonye rero na muri abo bantu baharaniye yuko ngo haze impinduka hanyuma bakagitorokana none bakaba barimo kwangara hano hanze nibwo uvuga uti ntacyo ubungutse hari akagurupe k'abantu bake bakwima inyungu ariko abandi babaye nabo ingaruzwa muhito kubera ko sibo barose bahava mu magambo makeru navuga yuko uretse abo bantu navuga yuko ari banyira mbese sinzi uko umuntu yabyita ariko ni abantu mafutisite egoyisite abantu bireba bagasanga nta wundi muntu ugomba kuba umuntu bakuyemo ayabo baguzemo amazu hirya no hino baguzemo n'indege n'abadege bagize gute ariko se kugura ibyo bintu uzi neza yuko konsiyansi yawe ari suye atari tranquille uraryama ugasinzira wowe uzi ko ku maraso yawe ku biganza byawe hajejeta amaraso uraryama ugasinzira se niba ubona ko kuri konsiyansi yawe hajejeta amaraso
wungutse mwiki nta nyungu mbonyemo nta nimwe mwaba mwe mwafashe igihugu kuri buri buryo mwise ngo muri bakiringi machine mwarahombye nababa hamagarwa ngo nimuze mu batabare mu mubazanire demokarasi mwarabicishije nabyo abarokotse bahombye bene wabo abo mwashatse kugira abacakara mwabateje icyo kintu cyo kwicana kugira ngo mubagereke uhurusyo barahombye kuko barimo gupurisa muri za prison bamerewe nabi cyane ari antase nta kigenda donc nge navuga yuko dans l'ensemble igihugu cy'u Rwanda cyasinyutse cyabaye ruine kubera ubusazi bw'abantu baje bagamije kwihorera mu bya 59 kandi ntibanarize aho byaturutse cyangwa se bakabirengaho noneho bakavuga bati aho tugiye gushaka kubaho nk'uko basogokuru babagaho kugira ngo tuzabeho nkabo ni ngombwa yuko dukora amarorerwa ngero nkavuga nti ku mpande zombi ni igihombo cyaba mu banyarwanda bari bibereye mu Rwanda bibereye mu mudendezo w'abana nta kibazo cyaba n'abari abaje ngo baje gufata ubutegetsi babugeramo bagakomeza amarorerwa bakoze bakica n'abantu batagira ingano b'inzira karengane abarwigara babafashije muri ya mutagatifu Kizito n'abandi benshi cyane iyo ndondora nabivuze kandi mu kanya kashize abantu bakindaguye bose bakambuka bajya gukindagura za miliyoni z'abantu muri Congo biriya nta hantu byabaye mbese le bilan ni negatif. Negatif. Emmanuel Senga Bisoza. Nyongera mugenzi wanjye kuko ibyo twabonye igihe kimwe kandi turasa nk'abisesengura kimwe kuko igitero cy'umwe 90 ku itariki ya mbere Ukwakira ntacyo cyamariye inkotanyi kuko nizizavuga ko ngo zikijemo zizi guhindura ibintu noneho zikigarura u Rwanda barabikoze barapfusha ingabo z'u Rwanda zirapfusha abanyarwanda barapfa mu by'ukuri resulta ya byose ni impfu nyinshi igihugu cyapfusha abana bacyo ku mpande zombi igihugu muri iyo ntambara idafite ahiva n'ahijya idafite ibyigamije cyarahombye bikabije kandi ku buryo butazahagarara vuba ni nayo mpamvu ubona tukiri muri ibi bisigisi bya nuko iriya ntambara nta gahunda yigeze igira turumvikana ko nk'ubu bateganya ngo gukomeza kuzakongera Empire ya Museveni azayobora ni ukuboko bidateze guhagarara icyo ni kimwe ikindi cya kabiri mu Rwanda ntibishobora guhagarara kuko uri ku mutwe w'u Rwanda afite ibirungo byinshi ashyira mu banyarwanda kugira ngo bakomeze bantrotone ubwo bwicanyi hagati yabo akoresha inzego z'ubuyobozi ze zica abaturage abashyire sans dessus donc ku buryo usanga abanyarwanda batazigira bava muri biriya ariko tumaze gukonstata ko nta n'umwe wigeze yunguka ngira ngo byagomba kudusaba twembwe na bagenzi bacu baje muri FPR bamwe harimo barimo agatsiko bureka biyobora n'agatsiko k'abantu bake cyane batarenga 100 ariko hari abandi bakurikiye bazi ko batashye mu gihugu bagiye gukora amashyaka bakazajya bakora ku buryo bagera ku butegetsi bageze basanga si byateguye bakompoze na FPR ako kanwayo abo bantu baracyarekipera nibo rero tugomba gukora ku buryo tugenda tukamera nk'ityazo ingasire n'urusyo tugakomana tugatyazanya noneho
tukagira ikintu kimwe tuvanaho kimeze nka projet de société twese twiyumva inyuma guhera ku bwumvikane kuri iyo projet de société tukumvikana ko nta uzongera gusubira inyuma ahubwo tuzaturwanya buri muntu wese ushaka gukura abanyarwanda abajyana mu bintu by'imyiryane tukabyumvikanaho amoko tukabyumvikanaho inzu tukabyumvikanaho twese ntabwo bivuga kubyumvikana ko ari gukunda oya hariho za principe ziri genero tuzumvikanaho hakaba n'utundi twa detail tutazitaho birasaba rero ko nk'uko Leta z'Ubumwe za Amerika zabitegetse Kagame ko afungura espace politique ibintu bamutegetse harimo ibintu bitatu hari harimo kurekura Rusesa Bagina ibyo yaragikoze hari harimo gufungura espace politique ntiyari yatangiye nta na birota hanyuma no guhagarika gutera inkunga M23 nabyo ntiyari yabihagarika ubu rero twebwe nk'abanyarwanda icyo dufiteho ubushobozi ni ukugerageza kugobotora espace politique turabizi ntabwo byoroshye ariko ntabwo bivuga ko ibitoroshye abantu bagomba kubireka tugomba gukora ahubwo niba wakoraga amasaha atanu ukagerageza gukora amasaha y'icumi ubishoboye ariko objectif ikaba iyo ngiyo ngewe kandi nizera ko bishoboka kuko abantu benshi baragenda bumva ko iyo haje intambara na wa wundi wavuga ngo ndamwifuriza ikibi ahubwo iyo kora ukabona ari amasasu ari ugusenyerwa niho bije bigana bitakureka bavuga ngo ndifuza ko ubwoko bwanjye bukomeza bugatsindagura mu buryo kora ukabona inzu yawe barayisenye utabikekaga ibyo rero bituma abantu batekereza kabati ariko wa mugani kunguka iki dushyamirana ikindi cya kabiri abanyarwanda ntibave muri primitivite yabo ibintu byo kuguhorana biriya bintu ni bya le peuple primitif none se wasobanura ute ko abanyarwanda bagiye kwiga bamwe bakaba bafite za PhD abandi za maitrise abandi za lisanse abandi bakaba barabasikaye ngo bibikomerezwa ariko bakaba batekereza primitivement primitivement ni ukuvuga ko batekereza nk'aho umunyarwanda wajyaga gutera icumu undi bakumvikana ngo tuzahura ngo turwane ngo noneho ngo ningutsinda nkunyage turacyari kuri iyo nivo tuve muri iyo nivo tuzamuke twiyeleve tuzamuke tujye hejuru duhinduke abanyarwanda bo muri kino gihe ahubwo dusigaye dushaka cyane no gutera imbere ku buryo igihe dutakaza mu by'ukuri igihe dutakaza kandi kuri Kagame we abifitemo inararibonye acumeka abanyarwanda ibintu bituma batakara muri ibyo bintu byo gushyamirana kubera ko ashaka gusahura noneho hagira ukomaka akava ngo niwe uhageze ngo acubije ibyahabaga ibyo bifitemo inyungu ze ku giti cye ariko twebwe nta nyungu dufitemo nitubere abantu dutekera tuvuge tuti ibya Kagame ni ibya Kagame ese kuki tutafatanya ngo tumuhe ubucamanza aba bose bavuga ngo arabakiza mu minota ingahe ese nihaze intambara ubwo bukire n'abakabarebe bafite susoro zuzuye za zahabu na diyama aha rwose nta kintu mbeshya abazirindaga barabimbwiye ariko arimo kurwana intebe ngo yicaramo ngo abe minisitiri suminisitiri aracyabirwana kandi afite nkumbwira ko agiye gushaka amafaranga afite amafaranga menshi cyane nuko menshi cyane buriya akaba rero bari mu bakire b'indyarya batajya bavuga ashobora kuba arusha Kagame bambara mu rusha kuko Kagame yari yarekuye mwaza muri Amerika ubu Gasana niwe uyayobora andi ari mu bihugu byo mu Buraya bazahinduramo twa bemol noneho bakadushyiramo akawunti z'akazibagirwa umwana we ntashobora kuzirikana nuko yari afite usibye indege zimugenda iruhande ibyo afite bindi kubera ko atafite umwanya wo kubikontura ntabwo yajya kubeshya ko ari perezida ngo ajye no gukontura ibintu yashyizeho abantu bamukontura niwe abantu bazabimutwara kaba rero barabifite we abibumbarira hejuru
uko acuruza ntabwo tubizi uko amanyuraho amabuye ntabwo tubizi uko yohereza ariko afite ibizu birimo sima nyine bakote amfite uwacukuye wagira ngo ugiye muri jekamine afite jekamine mu mazu ye ni ikibazo ariko kitazamara igihe urabona ko n'ubu bamuvana hariya bakamushyira mu zabukuru ariko akongera agomboka akagaruka bimaze siki iyo watekerezaga ko ibyo bintu ushaka gutunga wenyine utabigabanye na bagenzi bawe mbere na mbere ubibamo muri insekurite kuba utekereza ko zabiguteraho uhora urahangayitse uvuga uti baraje icyo kintu yari akwiye kugitekereza noneho akavuga ati ibi bintu rwose tubirangize duhinduke abanyarwanda nk'abandi ndetse izo mubanza bavuga abanyarwanda bari mu bantu bazatubara bakurikije ukuntu twabane kuko imanza nizigera tuzaba tubavugiriza induru nk'uko abaturage b'i Yerusalemu bavugije induru Yezu atarabagiriye nabi twebwe rero dutekereza batugiriye nabi niba batwara tuzishima ngo barabatwaye ariko byari no gufasha bavuze ati turicujije twakoze amarorerwa yenda mutugenere mwebwe ariko mutugenere mutekereza ko twicujije yenda haba ubucamanza bundi birashoboka kubera ko nta nyungu zirimo tugomba kujyana bihera tugatangira urundi Rwanda rushyashya ureka urungu batubeshye batubaje imyaka 30 batubeshya twe turashaka u Rwanda rushyashya rwa rundi ngewe ni ingenda nzaba nzi ko n'umwuzukuza wanjye aho nzaba ndyamye haba iruhande rwa Yezu simbiza aho nzaba ndi mvuga nti umwuzukuza wanjye namusize ahantu nzi ko azatunga utwe akazaturaga na umwana we gutyo gutyo aho ni rwo Rwanda twifuza nitubikorere rero kandi turi mu nzira yenda hangana natanga mesaje ko buri munyarwanda nk'uko bakunda kugira kubivuga ko Imana ifasha uyifashije ni tubanze twifashe mbere yo guhamagara Imana bariya birirwa basenga ntibabivemo barati igihe cyabo ntabwo gusenga gusakuza kugonga kwirirwa ubeshya ngo mufite abahanuzi ibyo ntibivemo ni uguta igihe rwose nimuze dukore ibintu bivuye mu bushakashatsi bwacu twumvikane ibyo tugomba gukora kandi ni ibintu byoroshye kubibona ikiduteranya ni iki n'iki ikingi twagikora gutya ni gutya hanyuma tujya impaka turebe ko hari uguhuriza tukahuriza tugatera intambwe tukajya ku kindi ni ibintu byoroshye turamuze tuvanye muri ubu budode bwa Kagame duteramo kugira ngo twanganishe hagati yacu biroroshye cyane kandi tugomba kubigeraho nitwishyiremo akanyabugabo asigaye murebe ko tudakora ibikorwa bikomeye murakoze ndabashimiye rwose cyane kubona bibaye muganirije abakunzi bacu mukabaha ibitekerezo byiza cyane bitanga n'ibisubizo nkaba nahamagarira abanyarwanda bose abanyarwanda kazi n'abanyarwanda bose ndetse n'abatwumva bo cyane cyane ku banyarwanda nibo twibandaga urebe nyine imyaka 33 uyu munsi itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi kwakira imyaka 33 irashize u Rwanda bitewe n'agatsiko k'abantu bikunda bari banyotewe n'ubutegetsi no kuza kwihorera bagarukana ingoyi ubugome bubi cyane none twari twanze ati byatwuye iki buri mpande zombi twaratakaje nk'uko bahise bakunda bivuze nk'uko Manuel Senga yabivuze twaratakaje ariko kuri uyu munsi nibura ibisabukuru turiho twizihize twisuzuma tureba tuti nimuze koko twubake ubumwe turebe ibyo twakora kugira ngo twubake u Rwanda rwacu kuko ibyo twaratakaje twarapfushije twaciye mu icuraburindi ribi ariko tuzamuke nk'uko Manuel Senga uzamuke twubake ubumuntu maze dutegure igihugu cyacu icyavuze ku bacu bazabamo bagatunga bagatunganirwa bakaba muri cya gihugu bajya banywa igihugu cya gitemba amata n'ubuki banyarwandakazi banyarwanda mwakoze kandi ibyo mwibaza byose ibyo mukugezaho tuzagaruka kubabwira kubisobanura
narabibonye ese namwe muzi mbese kuko iradiyo ni iyanyu radiyo televiziyo musare radiyo televiziyo bwakiye ni izanyu mwire dusangire ijambo mwakoze rero mujyane n'imana ubwo naho gutaha ariko nyine nk'uko twabivuze tuzamuke twubake uyu muntu twubake igihugu cyacu bityo twaremewe kandi tuzabigeraho murakoze abibutsa amateka bagizwa n'amaguru abatiyumva mu bwoko barayoboka atumirwa mu nama baratumirwa reka ntubabavuga abihayimana b'igitarama abaharokokeye twese ntitwabavuga uwahiswe n'uwahije ko twaganira n'abo baje bazananye ntibabonekeze kuko ntabwo yarije gutabara yashiga n'inzigo benebo narahira mbese barambi kuri sabo